nagira ngo mbanze nshimire abayobozi bo muri Rwanda Leadership Leaders Fellowship ubutumire ariko mbashimira n'igikorwa nk'iki cya buri gihe gihuza abayobozi no mu miyoborere yabo no mu kazi kabo bashinzwe gushimira Imana kandi bagakomeza kuzuza inshingano zabo ndabashimiye rero kuba nanjye mwantumiye nka bumwe muri mwebwe ikindi nshimira biranyorohera iteka ku munsi nk'uyu iyo ngiye kuvuga ijambo ibintu byanjye biroroha ko kenshi nkunda guhuza na Pasiteri Rutayisire kandi bikaba bishubije n'ikibazo kigize kubazwa ubundi njye ntabwo ndi umupasitori njye nyobora iyindi dini idini ndimo umuyobozi niy'ubuzima bwo kuri iyi si abapasiteri bayobora mu gutekereza no kwitondera iby'ubuzima bundi bw'iyindi si iriya y'imyaka yindi iri imbere tuba tutazi nibyo badufashamo ariko icyiza cy'umwanya nk'uyu ni uko uyu mwanya byombi birahuzwa tuganira iby'ubuzima bw'isi turimo tukaza no kuganira n'iby'ubuzima bw'ahandi h'ikindi gihe ibyo rero nibwira ko bisobanutse bitewe n'ibibazo bigize no kubazwa ko ntabwo bigongana uko mbyumva biruzuzanya ubu rero dufite umwanya wo kugira ngo tubiganire byuzuzanye nagira ngo kandi kuri byo Jide yigeze kuvuga kuntumira kuza kuvuga sinibwira ko mwihanaguyeho ikirego cy'uko ibi ngibi RPF bifitemo uruhare kuko ndi perezida wa RPF ababikorega nyirango bazakomeza kubikorera ariko nicyo cyaha nushaka kuzakemera ubundi n'icyaha cye RPF ibigizemo uruhare nyangugiye icyo cyaha nakemera ntacyo byaba bitwaye ariko sinkubuje gukomeza ubwigenge bwawe na organization dutumiye hano kandi muduhuriza hano kuba Rwanda Leaders Fellowship yigenga ni byiza cyane mu bikomeze ubwo na RPF zagishakira mu buryo bwo kugira ngo ibe associated ikindi nshimira ni agenda habaho gutera intambwe kenshi
ndahera no ku maze kubona ubutumire abantu bankorera mu biro byanjye bumva ko bahera ko bandika la discours ndi buvuge kuri yo discours banditseho ko ari umwanya wo gusabira igihugu ariko jye ngirango negeze kubibabwira n'ikindi gihe ngira ikibazo cy'uko gusaba ndabisobanura ariko intambwe mvuga imaze guterwa nuko jye nagiye numva havugwa gushima no gushimira ntabwo ari ugusaba ndababwira impamvu kugira ngo bitanumvikana nabi n'ubushize ibyo nababwiraga Imana urebye kuyisaba no kwigondoza Imana yo yaraguhaye ahubwo igisigaye ni ugukoresha neza ibyo yaguhaye byavamo umusaruro wifuza ukayishimira kandi muruko gushimira bituruka kuko wakoresheje neza ibyo yaguhaye iranaguha irakongera utagombye kongera kuyisaba ni nka babenshi barahana ababyeyi iyo urera neza yohereje umwana wawe ukamuha ibyangombwa byose akajya mu ishuri ntabwo umukurikirana ngo ujye kumwigira cyangwa umukorere ibizami niwe ubikora akaza kugushimira kwereka ibyo yakoze iyo gushimira akwereka ibyo yakoze umuha ibindi bimugeza ku yindi ntambwe ni ko Imana nayo ikora buriya ni urugero rw'Imana tujye tuba rero abashima ntitukabe intashima hanyuma muri uko gushima urongera ugahabwa nongera ukabona ibyangombwa ukeneye ariko umurimo ikintu cya mbere cy'ibanze ni ugukoresha neza ibyo ufite ibyo wahawe ukabivanamo umusaruro ushimisha niyo Mana iba yaguhaye ndagaruka ku kindi nshaka kuvuga rero ihuriro nk'iri cyangwa n'andi mahuriro tuganira byinshi byiza ndetse tugasoma n'ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya n'izindi nyigisho ibi bituma umuntu atekereza The relationship between the theory and the practice. Ntabwo bihagije kumenya ngo nabyo Rutayisire yabivuze muri za ngero zimwe b'abahanga babanditse bavugaga kumenya ni byiza
kuramenya ngugirute uramenya hanyuma then what shobora kuba knowledgeable ufite ubumenyi bwinshi buhagije bimaziki iyo utabishyira mu ngiro umenya ngo bigende bite umenye ntushyire mu ngiro ibyuzi ntacyo wakoze bifitanye isano rero kumenya no gushyira mu ngiro ibyuzi aha tuganira ibintu byinshi tu rwose bisobanutse birasobanuka nejo tukabisubiramo gasanga birasobanutse ariko cyose cyo kibazo ikibazo noneho ndavuga ibyo muri isi dutuyemo jyewe nzi ubuzima bwa buri munsi kumenya gusa ntabwo bihindura ubuzima bw'abantu gukora ingiro ishingira kuri bya binduzi nibyo bihindura ubuzima bw'abantu naho ibindi ni ugusubiramo gusa bavuze ko muhura buri kwezi cyangwa buri cyumweru ubu ni wenda ni buri mwaka ariko nyine turahura ni kenshi ibyo tuvuga birasobanuka umutego ukaba mu bikorwa aho rero niho hafite ikiba kibuze niho dukwiriye kwibanda how do we translate ibyo tuzi ibyo tubwirwa buri munsi ibyo twemera ibyo dushima into practice into results aho niho ipfundo riri niyo dukwiriye guhambura ipfundo riraho riri hagati ya theory na practice ni nacyo kiremereza inshingano y'ubuyobozi kuko ubwo ndabwira abayobozi ni nacyo kizana ya excellence mushaka mu buyobozi umuyobozi wakwigisha gusa akavuga gusa akavuga ibyiza akigisha ibyiza ariko byagera ku ngiro ku bikorwa ukamubura there is no excellence in that ni wipfundo riri kandi nibwo buzima bwa buri munsi tubona no muri amateka yandi twigeze kubwirwa ndashaka nanone kubiganisha ku bya twabwiwe twigishijwe baba hanga utayisire yigeze kutubwira ba Meredith n'abandi ni ingero nziza ni inyigisho nziza gusa ndashyiraho caveat hari ikibazo mfitanye nabyo kandi niho ipfundo riri niho ikibazo kiri aho urugero rubi rwose rutangwa kuri Afurika I have a problem with that ariko while I say I have a problem with that it is also true in a sense ariko ntitukabimere bunguri kuko birimo ikibazo
We have to chew it first. And we should be asking ourselves, why? Precisely, this is the question we must answer. Why? Why Africa? Why Rwanda? And that goes back to my earlier point. It's an issue of practice. We have the theory. We have had it for a long time. So it is an issue of practice. The practice that gives results. I do not need to learn from anybody. The issue of leadership, how it should be exercised, and how empires have risen and fallen. I know that. It has nothing to do with Africa. I know about corruption. I don't need to learn from anybody about how bad corruption is. After all, it involves everybody in this world. It is not, corruption is not African, first of all. It's not African. But it is practiced a great deal in Africa. Now, what is the problem? The problem, first of all, is the mentality that most of us have been made to swallow things just as we are told. Sometimes we are even told to hate ourselves and we hate ourselves. Sometimes we are taught not to believe in ourselves and we actually start not believing in ourselves. So the problem is the mentality that we have to fight. That I'll show you this, I'll give you an example. Ezobundaha, you Murazi, Kesi, Rurubanza, Duarium of Faransa, Ngorguarashi, Indeja, have Yaruma. Murabyumvise murabizi murabikurikirana ejo bundi umujuje w'umufaransa yaraje akora iperereza ejo bundi akora raporo iyo raporo ngo niigomba kugira abantu abere. While I'm happy with the findings, and everybody in this country seems to be very excited, I'm not very excited. Sibyoko atari ningeso zanjye kuba excited. I don't get excited. And the reason is simple. Ubundi bwose twari turaha twicaye dutegereje kugirwa bere n'umujuju w'umufaransa. Were we sitting here all along waiting to be absolved by an outside judge? And we accept that. We accept that we will be found guilty or not guilty by an outside judge. And we accept it.
these good lawyers here seated here, these judges of our country, they also accept it. I find it unacceptable. The same crime here of genocide and relating to that other activities that took place, the same fellows were involved in this problem here. On one hand, these fellows are perpetrators of the crimes here. On the other hand, they are the judges. They are supposed to judge us. I don't accept it. You can accept it, I don't. I have an issue with that. I have an issue with accepting that Rwanda or Africa will always sit here and should be defined and judged by the outside people. The same people who are so deeply involved in the problems Rwanda or our neighbors or Africa have had. The problem is much bigger than some of you think. So we need to expand our understanding. And we need to grow and develop our resolve to stand up to these challenges and I don't accept that the lives of these Rwandans, my own life, should be defined and managed by others other than ourselves. This is the starting point. Aha, ni wipfundo riri. When do Rwandans, when do Africans stand up to define themselves? Do the right thing because it is the right thing, not because somebody else is telling you to do that as the right thing. Why do you get involved in corruption until somebody starts shouting about it? Why should we mismanage ourselves until somebody comes and says, no, why are you doing this? So, Rutayisire, let me assure you and through you to all these readers here and anybody else, I cannot rise and fall. I'm not going to fall. And it is not because anybody is reminding me about it. It's not because every other day these journalists keep asking me, when are you leaving office? No. Who are you to tell me or to ask me that? If you think it is right to not overstay in power, why do you think I don't think it is right? Well, I'm saying it because I'm confident I don't need to get any lessons from anybody. I don't need anybody. And in fact, I've always said all along, I've told people before,
When I was asked, for example, about this whole issue, bambaza uzava ryari mu office uzarangiza ryari. First of all, it irritates me, but I'm not supposed to be irritated, you know. Muri imyanya tubamo y'ubuyobozi, there are things you are not free to. I'm not supposed to be angry, I'm not supposed to be irritated, I'm supposed to absorb it and try to manage it. That's what, but sometimes I fail. See, I've told you, see, one measure actually, yewe, igipimo cyanjye nipimiraho. Nabwiye abantu ngo impamvu imwe abantu bakoresha bavuga ko batazava mu butegetsi, njye niyo nkoresha kuvuga ko nzabuvamo. First of all, impamvu ni ebyiri. Impamvu ya mbere nuko mu buyobozi wa excellent leadership mwavuga mu bintu bimwe bikwiye kuba biherwaho, nko kuvuga ngo ariko umaze imyaka icumi, umaze 20 mu byo wakoze wafashije abantu kuba bazamuka bagakomeza mu nzira, niba warayobowe neza wabayoboragamo, niba ntabo ni ukuvuga ngo wayoboye nabi. Therefore, niyo mpamvu jyewe ntakomeza, ntabwo nakomeza kuko naba narayoboye nabi, ngeze igihe nkwiriye kuba ngenda akaba nta muntu wansimbura. Ntabwo nabikoresha ngo ntabwo nabonye umuntu uzansimbura, ngo niyo mpamvu nkwiye gukomeza. Ubwo ni ukuvuga ngo urakomeza nabi kuko wananiwe kugira uwagusimbura. Icyo ni cyo kibazo cyanjye. Ni ukuvuga rero niba narabinaniwe ntabwo nkwiye gukomeza, ntabwo nabihemberwa. Niba ruko nayoboye nayoboye neza nabwo ariko abo nayoboye bakaba batarumvaga cyangwa batarashoboye kuvamo ukurikira, kuvuga ngo ibyo bazabona nyuma nagiye is what they deserve. Yes. So rero nabibarekera and they get what they deserve. Nicyo nababwiriraga, the relationship between the theory and the practice. Ibi byose tuvuga tujye twibuka ko icyangombwa ari ibikorwa bivamo ibihindura ubuzima bw'abantu. Niyo mpamvu tudakwiye gutakaza umwanya wari wose. Ibyiza tubwirwa, ibyiza tubona, ibyiza dukorerwa, ibyiza duhabwa, n'ibyo twaje hano kuri uyu munsi kuvuga ko tubigezeho n'Imana. Imana iraguha kuko ntabwo igukorera buri munsi, ahubwo iguha ibyangombwa ngo wowe ukore ibisi. Bayobozi rero kandi Banyarwanda bagenzi, urundi rugero nabaha nabwo muzi ikintu bita kunze kuvugwa ibyo bita the resources curse. Bavuga ngo igihugu gifite ngo peteroli, kikagira amabuye y'agaciro n'ibindi, ngo ni curse. Njye ndavuga ngo wabimpa
kasi ibyo ntabwo byaba kasi kasi nibya bindi byabananirwa babandi abari kasi nabananirwa kubimanejinga ntabwo nananirwa kubimanejinga problem mfite no kumanejinga poverty. I think there is no worse curse than poverty. Hey, nabyo bikagenda ugasanga kandi ni ikintu kitirwa Afrika. Afrika ni kuko kubona ngo Afrika iyibonye kubera kufite resources cyangwa iyibonye resources ne curse. Ahandi ntabwo ari curse. Why? Mwakubajije impamvu ari Norway ifite petroli ntabwo ari kasi. Nigeria, Angola wenda natwe ejo tuzayibona bibaye kasi. Why? Namwe mukabyemera? Njye I don't accept it. Yes. Leadership mbi niyo kasi. That's all. Bad leadership, bad leaders, ni yo curse. Ni wo muvumo. Curse ni umuvumo. Peteroli ntabwo yambera umuvumo. Nayihinduramo ubukungu bw'Abanyarwanda. Byashaka n'intambara kuyirwana kugira ngo bihinduke ubukungu nkayirwana. Yes. Niko Abanyarwanda niko bakwiriye kubyumva. Kwiyumvamo abantu mukigira cyizere mukumva ko ubuzima bwanyu ari ubwanyu mushobora kubihindura bukaba bwiza nk'uko abandi babufite bwiza babitwara for granted. Tugomba kwivanamo ikintu cyo kumva ko hari undi mukesha ubuzima bwanyu. Ubuzima ni ubwanyu. Nta muntu waturuka hanze ngo aze abaho ubuzima mukwiye. Ntabwo mbyemera gina busa ntabwo nabyemera. Ntabwo nabyemera ngo hari umuntu undusha agaciro nk'umuntu. Oya, kuki? Why? Just because of geographical location? Kubera ko wagize amahirwe kuvuka ariko n'ibi bihugu byose bikize bishaka ku kutudefininga no kudukora muri modo yabo ariko mujye musoma history murayizi aho baturutse nabo murahazi ari amaraso yahatembye intambara barwanya ari bikera biri hanyuma y'ibingibi tunyuzemo twebwe ariko barahagurutse barabikorera barangije babibonye bakumva ko baruta abandi abo ngabo namwe babibabwira namwe mukabyemera ndese ntimubyemere gusa mu mutwe no mu bikorwa mukabyemera mugakora ku buryo mutegereza ko bazaza kubibakorera mugakora ku buryo bazaza kubacira imanza z'ibyaha byakozwe cyangwa ibyo babasiga bitanakozwe. First measure your excellence mu leadership is not to accept that. Bayobozi mwica naho mukorera hose iyo wemera ko abantu ukorana nabo cyangwa uyobora bakora ibintu bidashyitse ukareba hiriyuka ikibazo kabaye. Niya practice navugaga
It doesn't matter how many times you have come and sat here and listened to good stories about leadership and about things. It doesn't matter. Niyo waza ukicara ukamara ukahaza inshuro zingahe ukashimira Imana ukumva ibivugwa wasubirayo wowe nukora ikintu kizima ahantu ha ukorera kuri twese uratigihe and this country will not transform. So coming here and listening to good presentations and speeches and everything becomes an end in itself. But coming here for these discussions should not be an end in itself. It should be something to inspire us, to give us energy, to go back and be better people, and be better leaders, and serve our people better. And do it in practice, not to go and repeat the same speeches to them. No. Ntabwo kujya kubasubiriramo inyigisho nziza gusa twahawe na Rutayisire, na Rucyahana, na Kagame, na ahubwo ni ukubiheraho tubyubakiraho dushyira ibintu mu bikorwa. Nicyo, that's what is going to transform Africa and Rwanda. It's the practice. It's the engagement. It's a debate. It's a conversation. It's not accepting to be inferior. You are not inferior. You should not accept to be inferior. Not, it's in the mind. You cannot accept and you should not accept to be inferior. You are as good as anyone. But you are as good as anyone depending on what you do, not what you say. This is the knot that has to be untied about excellence in leadership, about the transformation of our country, of our continent. That is what elevates the value of the gift we are given by God. One time gihe kimwe naho narababwiye ngo ubona babwiraga ngo sibo mana imana tuvuga hano ni imana ntabwo ari abantu bandi no nta wundi muntu duta nta wundi muntu uri hagati yanjye ni imana yanjye hawe undi muntu ni umuntu nkanjye. Yes, we can work together. We can compete, we can, you know, collaborate, but you cannot manage me. No. I'm not to be managed by anybody. Ndabivugira mu izina ry'u Rwanda. Biradusaba akazi, gukora akazi, ashaka gukora intoki zacu tukazanduza. We need put our, you know, we have to put our hands on the real work and do it.
njambo na kenshi ndi mba kuri Twitter abantu bajya banyohereza tweets from all over the world ari ikintu kimwe ashaka kinenge kuri twebwe dukwiriye gukosora abantu babwira ikiza cyo kuba kuri koresha social media nkabiriya ubwirwa n'utazi n'utakuzi hari abantu bajya banyohereza banyandikira tweets bakambwira ngo president ngo dukunda Rwanda ngo tumaze icyumweru mu Rwanda umwari muri America undari muri Australia undari mu Europa hehe ngo dukunda Rwanda twabonye abantu beza abantu bakeye abantu imihanda ibintu byose bisukuye nibindi byiza na ngo ariko muzakosora akantu kamwe kantu ka service kantu ka customer care maze kubona dozens of them from all the corners kuva ni nenge turayifite ntabwo tuzabi ntabwo bizarangizwa n'amasengesho usenga ntabwo bizarangizwa ni bizarangizwa nuko we attend to the problem and deal with it. Rwose niwe wacumbika mu ikanisa. Ntabwo bizahi ntabwo ubwabyo bizabiguha. You simply have got to say ariko Imana ko yampaye ibintu byose kuki iki kibazo ntahangana nacyo kikava mu nzira. Kandi ni ikibazo kiri collective ntabwo ari ikibazo cyakemurwa n'umuntu umwe. Ni ikibazo kigenda kigomba kujya mu muco wacu mu myumvire yacu kikajya muri buri wese ukamenya ngo you must demand good service you must give good service to people and from people bikaba umuco nahoze mvuga ko ikitwica kiri hano nujya mu bank Mbere yuko ubona service ukagomba kuba uziranye na managers ba bank cyangwa ukagomba kuba uri ministry cyangwa ugomba kuba uzi ugahirika abandi it's a problem niba ujya muri restaurant bakabanza bakakuzungurusha ariko kandi biriyo ntabwo izari ntoya yes iza nyine ari nini baguhaye n'ubusa kajya ahariho hose batanga service you must demand ko iyo service ikorwa neza irakenewe must demand But you must also give good service. So, nutabikora kuguma mu magambo meza gusa. Hazaguma wa muntu aguma yandika ati naraje ariko narabishimye ibindi ariko iki. Ndetse ahubwo gishobora gutuma atagaruka ubutaha. Ingero zimaze kuba nyinshi n'ejo bundi nasomaga ibinyamakuru hano bavuga ukuntu baje gutanga grade z'amahoteli yacu hano mu Rwanda mwarabibonye njye nabisomye mu binyamakuru zimwe batanga ngo ni inyenyeri stars kubona imwe byaragoranye Yes. Inyenshi zari no star or one star or two. Bifite aho bikomoka. Mujye mwibaza amateka yabyo. Ariko twarwanye kangahe twabivuze kangahe twagize dute ariko abantu bakanga bakaba adamant akumva ko
Eh ariko ingaruka ni ikinyarwanda muzu umugani wabyo ngo wanga kubwirwa ariko ntiwanga kubona. Yes. You may refuse to listen, but the consequences will come and hit you. There's no doubt. That's true. Ndetse mu bayobozi kera mu minsi yashize twajyaga tubwira abayobozi ba ministers n'abandi ngo mugende murebe ahantu hakorerwa service mujye mu mahoteli mujye mu restaurant mujye mu mabanki mubwira abantu bagerageze bakora ibintu neza kurusha kubera ko biratwangiriza bakagenda bagerayo bakabwira umuntu ngo ariko urabize ngo uraho meze ute ariko ubwo reba tugira dutya ni president batwohereje ntabwo ari no twebwe ntutwumve nabi na ni president umva umuntu w'umuyobozi ugiye ujenjetse utyo ugiye kuvuga ko gutumye gutanga service nziza ari president wowe ntubishaka se kane maji eh ni ibyo gye narabyemeye mujye iba mwankoresha guko mushatsa ariko bigakorwa ariko uko nuko nkoresha nabi bitarimo niki biri buvemo eh ikibabuza mwebwe abayobozi neze nyigisho mubona buri munsi nibyo muzi ku buryo bwanyu butandukanye kumva ko ufite inshingano yo kugira ngo ibyiza bikorwe aho ukorera niki iki kubuza niki urashakira iki kurimba ukajya ku muhanda ni bimwe nanone Rutayisire yavugaga aturavuga ibiki ariko mu rugo basize ibiki none se ijya kurisha ntihera ku rugo wowe urajya kuka hariya hanze kandi ngo ushake kugaragara neza gusa ariko ibyo size inyuma byo bitameze neza kubera iki uyu munsi iki kiganiro nibindi bizaza bijye bituviramo intambwe dutera mu bikorwa munsi nk'uyu uba wateguwe izi nyigisho zijyanye na excellence mu leadership mu buyobozi ntibikaba inyigisho gusa bijye bivamo ingiro naho ubundi ugiye kubaza uti kuko uti tuzabisabira Imana rwose ibibazo byacu bihinduke kandi ukarangiza ukavuga ngo muri Afurika ibibazo bimeze bityo ariko bimeze bityo kubera iki ntabwo ari uko twabuze Imana Imana ibereyeho Abanyamerika ibereyeho Europeans ibereyeho Asians n'Abanyafurika yes ariko kuki bigera kuri Afurika tukavuga ngo kugira ngo tuvaha muri ibi bintu rwose tubanze dusaba Imana tugire abandi se babivanywemo nuko bayisabye kuturusha ubu abaturusha bashaka tugira uko bashaka kutugira bafite uwo mwanya bo bagira imiyoborere myiza nuko baturusha Imana ntabwo ari byo Imana turayinganya ahubwo ku buryo bwo kubishyira mu guhera ku by'Imana yaduhaye ngo dushyire ibintu mu bikorwa ntitukunganye kubera
imici turimo dushobora kandi kurwanya tukayirinda natwe tukamera nkabo. Ariko nta nubwo nshaka kumera nkabo, ndashaka kumera nk'uko meze ariko biteye imbere. Nk'umunyarwanda ntabwo naba nk'umunyamerika, ntabwo naba mu Australia, ntabwo naba mu French or British. No, ndi umunyarwanda, ndi umunyafurika. But I must be a good one. I must be a very good one. I must have prosperity. I must respect good governance. I must respect myself. I must have integrity. This is me. Not that I want to be this, but also be somebody else. No. I cannot be somebody else. You cannot be somebody else. No matter how much you pretend. No matter how much you may want to pretend. You can't be somebody else. You can only be a better version of you. You can improve. You can be... Ariko you cannot turn into somebody else. And even if it was possible, why? Why would you shift from being who you are to be somebody else? Urashaka iki? Ariko finally, reka mvuze byinshi, let me try to slow down on this. Ku point yo gushimira. Gushimira Imana especially. A couple of things muri ibyo ngibyo. Izi rwose nge ndashimira kuko iyo mbonye cyane cyane iyo mpere y'aho Rwanda ruva. Aho ruvuye tuzi. Hariya naho tugeze. There is every good reason yo gushimira. Ariko noneho tukabivanamo na energy n'imbaraga zo guhangana n'ibindi bikiri imbere. Ibyo nibwira binoroshye kurusha ibyo tunyuzemo. Kuko umuntu atabishimiye yaba ari ntashima wa mugani. Ugiye kureba imitego tugiye tunyuramo. Kunyura mu field irimo landmines. Landmines murazizi. Ibi biturikana abantu iyo bagenda. Tubinyuzemo byinshi. Yes. Bimwe ntibiturike, ibindi byanaturika ntibigire icyo bidutwara. Nk'igihugu. Hari impamvu rero iyo urebye rwose ushubiza amaso inyuma. Ariko ukareba hariho n'indi mpamvu tubona Abanyarwanda ukuntu biyegeranyije bagashyira hamwe nyine bakanyura muri iyi field hamwe. Tukajya no mu buraya matora yashize tu induru zikavuga isi yose ikatuvuga ibi ariko Abanyarwanda ahubwo bigatuma bajya hamwe kurusha. I think isi njya mvuga ngo niyo wayobora neza abantu neza cyane rwose uko bikwiye kugira ngo abantu babishime banabyemere. Ntabwo ari ubushobozi bwawe. Wakora ikintu cyose cyiza ariko kuba appreciated kugira ngo abantu ba appreciating ibyo wakoreye nk'umuyobozi ntabwo
ntabwo biri mu bushobozi bw'umuyobozi. Niba munyumva neza. Yes, wakora ibyiza, wibwira ngo ni byiza, ariko kugira ngo abantu babyemere, kugira ngo abantu babyibonemo, banabishime, ntabwo ari ubushobozi bwawe. So that's why, niyo mpamvu, hari impamvu nyinshi zo gushimira. N'abanyarwanda rero umuntu ashimira kubera uko bagiye bitwara muri iyi myaka yose tunyuze muri ibi bibazo, imyaka imaze kugera 18. Umuntu yabashimira ariko ntiyabashimira gusa, ahubwo akwiye no kubibabwira ko namwe mukwiye kumva kwibyo ari icyizere mwifitemo kandi mukwiye kwigirira cyo gukomeza guhangana n'ibindi biri imbere. Ariko nta kwirara, nta kwirata, nta ibyo byatwambura imbaraga kandi dukeneye, ahubwo burya harimo imbaraga nyinshi mu kwiyoroshya, burya havamo imbaraga nyinshi, kwiyoroshya, gukora, kwiha agaciro, ka gaciro duhora tuvuga iteka, agaciro dukwiriye agaciro, kuko nta kikaruta, nta cyagasimbura. Kandi iyo wihaye agaciro uba ugahaye n'Imana, nibwo buryo bwo kuyishimira ibyiza. Iyo nta kindi ikeneye, Imana ntiwayiha bituga, nta bindi ikeneye. Imana yo ikeneye kubona uvamo icyo gushakamo, kuvamo umuntu muzima, kuvamo igihugu kizima, nation ikaba nzima. Buriya Imana nayo irishima ikavuga ngo aba bantu icyo nabifurije nabahaye baracyumvise kandi bakigezeho. Banyarwanda rero n'inshuti z'Imana, natwe twese mugire umunsi mwiza kandi muhore muha agaciro igihugu cyanyu namwe ubwanyu. Murakoze cyane.